Hello bakunzi ba Samuzo simbaje kubasuhuza nizera ko meze neza bibutsa kandi subscribe like share na comment byakomeze kubona amaguru kujye Gatsibo umurambo w'umukecuru wabonetse mu cyuzi cyuhira umuceri Nyirandagije Feransiyo umukecuru imyaka 60 warute mu mudugudu w'Amataba akagari ka Kigabiro umurenge wa Remera umurambo wabonetse mu cyuzi cyuhira umuceri cya Kibira mu murenge wa Rugarama hakekwa ko yaba yaratwawe n'umwuzure w'amazi y'imvura iherutse kugwa muri aka gace Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Remera Urujeni Konsore avuga ko uyu murambo wabonetse saa 9 z'igitondo kuri uyu wa gatandatu tariki 30 Ugushyingo 2024 ubonywe n'abaturage avuga ko ubusanzwe uyu Nyirandagije yari amaze iminsi yaragiye gusura abavandimwe be mu murenge wa Gitoki uhana imbibi n'uwa Remera Abaturage bacyumva ko hari umurambo wabonetse mu cyuzi cya Kibira mu murenge wa Rugarama nawo uhana imbibi n'uwa Remera bihutiye kujya kureba basanga n'uwo mukecuru wari waragiye gusura abavandimwe be yagize ati amakuru y'uko yarohamye byamenyekanye uyu munsi nyuma y'uko mu murenge duturanye abaturage bagaragaje ko babonye umurambo mu cyuzi bakurikiranye basanga n'uwo mukecuru wabo wari waragiye gusura abavandimwe be Gitoki Umurenge wa Rugarama ngo wahise ujyana umurambo ku bitaro bya Kiziguro kugira ngo ukorerwe isuzumwa ariko n'abo mu muryango we bakaba bakurikiranye ku buryo bamaze kugeza mu rugo rwe ndetse bakaba barimo no kwitegura gushyingura Rujena avuga ko nubwo bitakwemezwa neza ariko ngo amakuru abaturage batanga yuko yaba yaratwawe n'umwuzure w'amazi y'imvura nayo yahabwa ishingiro kuko ngo aka gace amaze iminsi hagwamo imvura nyinshi kandi kakaba gaturukamo imivu myinshi kubera imisozi Ati hagati ya Remera na Gitoki ni agace k'imisozi miremire birashoboka ko imvura ishobora kuba yaraguye ari mu nzira atahana yugame muri iyi minsi haragwa imvura nyinshi ifite imbaraga birashoboka ko ari umuvu wamutembanye Yihanganishije umuryango wagize ibyago byo kubura uwabo ariko anagira inama abaturage kwirinda kugenda mu mvura no kunyura mu mivu y'amazi kuko bishobora kubatera impanuka Rero yanga akabura ko cya Samuzo TV bibutsa kandi subscribe like share na comment yakoze kubona amakuru ku gihe thank you